Kwizina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Amina. Uyu munsi ni umunsi wa gatatu w'isengesho ry'iminsi icyenda twatangiye. Turi kugendana na Yesu mu murimo wa Getsemani. Natwe twakira imibabaro yacu. Uyu munsi rero tugiye kumusaba imbaraga zo gukomera tudakangwa ibigeragezo. Yesu tumukomereho, Yesu tumukorere, Yesu tumubere abahamya mu bantu, tumubere intumwa nyazo. Yesu mwiza, turifuza kukubera abahamya beza, turifuza kukubera indahemuka mu bantu, turifuza kukubera ibikoresho bizima, turifuza kuba inshuti nyanshuti zawe, turifuza nyagasani Yesu kukubera uko wifuza ko twakubera. Yesu mwiza, twebwe twese abagenzi bagana mu ijuru twemeye kuba inshuti z'umusaraba, kandi tuzi neza ko uwo musaraba ari wo tuzaronkeramo umukiro. Yesu mwiza rero, uyu munsi turi kumwe nawe muri Getsemani, dusenze twisabira imbaraga zo kugukomeraho mu nzira y'umusaraba wawe, tugende natwe dusanishamo iyacu, maze bitubere impamvu yo kurushaho gukomera. Twumve mwami mwiza, maze muri inzira y'umusaraba uduhe kuronka umukiro wa roho zacu. Izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Amina. Yesu Kristo umukiza wacu, turagupfukamiye kugira ngo tubabarire twe n'abacu bapfuye bose. Turakwinginze udutere umwete tubone kwibuka ibyo waboneye mu nzira y'umusozi wa Karuvari ujya kudupfira. Duhe kwanga ibyaha twakoze byose, tujye twemera ibiturushya hano munsi, tumenye ko inzira y'ububabare n'urwo wapfuye bizatugeza mu ikuzo ry'izuka ryacu. Nawe Bikira Mariya Mutagatifu, umubyeyi wa Yesu Kristo, dutakambire aya masengesho yacu ubutatu butagatifu buyashime, uyakireho ikiru cy'ibyaha byacu. Dutoze gukunda Yesu, twibuke ibyamubabaje, duhimbaze kubabe. Mubyeyi ugira ibambe, jy'utwibutsa iminsi yose gusenga. Yesu turagushima yuko wakirishije abantu umusaraba wawe mutagatifu. Pilato acira Yesu urubanza ngo apfe.
nimwibuke ko Pilato yaciriye Yesu urubanza ngo apfe bamaze kumukubita no kumutamiriza ikizingo cy'amahwa Yesu urupfu akarwemera ngo abantu bakire nyagasane ntugire ngo ni Pilato wenyine n'ibyaha byanjye byaguciriye urwo rubanza ndagusabye ujye ugirira ibyakubabaje icyo gihe umpe guhora nkwibuka dawe uri mu ijuru izina ryawe ryubahwe ingoma yawe yogere hose icyo ushaka gikorwe munsi nk'uko gikorwa mu ijuru ifunguro ridutungure duhe none tubabare ibicumuro byacu nk'uko natwe tubabare abaducumuyeho ntuduterane mu bitwoshya ahubwo dukize icyago amena ndakuramutsa Mariya wuje inemorana n'Imana wahebuje abagore bose umugisha na Yesu umwana wabyarasingizwa Mariya mutagatifu umubyeyi w'Imana urage dusabira tw'abanyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira amena nihubaho Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu nk'uko bisanzwe iteka nihubawe n'ubu n'iteka ryose amena Nyagasani utubabarire, utubabarire. Abakristo bapfuye Imana nibababarire baruhukire mu mahoro. Amen. Igihe Yesu yitanze, adupfira Karuvariyo. Warumuri ruhande mubyeyi ugira ibambe ry'utwibutsa iminsi yose ibyababaje Yesu turagusenga Yesu turagushima yuko wakirishije abantu umusaraba wowe mutagatifu ububabare bwa kabiri Yesu bamukorera umusaraba nimwibuke Yesu ajya ku musozi wa Karuvariyo ahetse umusaraba ku rutugu icyo gihe yaradutekerezaga yemerera se kudupfira ngo adukize nyagasane amakuba yose nzabona kugeza igihe nzapfira ndayemeye ndagusabye girira ibyakubabaje igihe wari uhetse umusaraba mbona nanjye gukomera dawe uri mu ijuru izina ryawe ryubahwe ingoma yawe yogere hose icyo ushaka gikorwe munsi nk'uko gikorwa mu ijuru ifunguro ridutungure duhe none tubabare ibicumuro byacu nk'uko natwe tubabare abaducumuyeho ntuduterane mu bitwoshya ahubwo dukize icyago ndakuramutsa Mariya wuje inemorana n'Imana wahebuje abagore bose umugisha na Yesu umwana wabyarasingizwa Mariya mutagatifu umubyeyi w'Imana urage dusabira tw'abanyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira amena nihubaho Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu nk'uko bisanzwe iteka nihubaho n'ubu n'iteka ryose amena nyagasani utubabarire, utubabarire. Roho z'abakristo bapfuye Imana nizibabarire ziruhukire mu mahoro amen washakaga kwazakira maze kuko wadukunze wemera kwadupfira mubyeyi ugira ibambe ry'utwibutsa iminsi yose ibyababaje Yesu turagusenga Yesu turagushima
yuko wakirishije abantu umusaraba wawe mutagatifu. Ubabare bwa gatatu, Yezu aga ubwa mbere. Nimurebe Yezu Kristu agwanye umusaraba ubwa mbere. Umubiri we wari inguma nsa, amahwa yamutobaguye, umutwe ududubiza imivu y'amaraso ikamusaba umubiri wose. Agwa isari, umusaraba uramunanira, niko kumugusha. Nyagasane, si uwo musaraba gusa n'ibyaha byanjye byakunanije bityo. Girira ibyakubabaje muri iryo gwa rya mbere, umfashe njye nsinda icyaha gikomeye. Dawe uri mu ijuru, izina ryawe ryubahwe, ingoma yawe yogere hose, icyo ushaka gikorwe mu nsi nk'uko gikorwa mu ijuru. Ifunguro ridutungura iduhe none, tubabara ibicumuro byacu nk'uko natwe tubabarira abaducumuyeho. Ntuduterane mu bitwoshya, ahubwo udukize icyago. Ndakuramutsa Mariya, uje nimuhorana n'Imana, wahebuje abagore bose umugisha, na Yezu umwana wabyaye arasingizwa. Mariya mutagatifu, umubyeyi w'Imana, urajye udusabira twe abanyabyaha, kuri ubu n'igihe tuzapfira. Amina. Nihubahwe Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu, nk'uko bisanzwe iteka, nihubahwe n'ubu n'iteka ryose. Amina. Nyagasani utubabarire, utubabarire. Abakristu bapfuye Imana nibababarire, baruhukire mu mahoro. Amen. Ayo mahwa akarishye, batamirije umwana we, yayumvaga muriho. Mubyeyi ugira ibambe, yutwibutse iminsi yose ibyababaje Yezu. Turagusenga Yezu, turagushima yuko wakirishije abantu umusaraba wawe mutagatifu. Ububabare bwa kane, Yezu ahura na nyina. Nimurebe Yezu na nyina bahuriye mu nzira, bagakubitana amaso, bakagira ishavu ryinshi batewe n'urukundo bakundanaga. Nyagasani, ndagusabye, girira iryo shavu wagize igihe uhura n'umubyeyi wawe, umwe kujya mwibuka rwose kandi mwubahe. Nawe Bikira Mariya, mubyeyi wababaye cyane, mpakirwanjye mpora nibuka Yezu wamfiriye. Dawe uri mu ijuru, izina ryawe ryubahwe, ingoma yawe yogere hose, icyo ushaka gikorwe mu nsi nk'uko gikorwa mu ijuru. Ifunguro ridutungura iduhe none, tubabare ibicumuro byacu nk'uko natwe tubabarira abaducumuyeho. Ntuduterane mu bitwoshya, ahubwo udukize icyago. Ndakuramutsa Mariya, uje nimuhorana n'Imana, wahebuje abagore bose umugisha, na Yezu umwana wabyaye arasingizwa. Mariya mutagatifu, umubyeyi w'Imana, urajye udusabira twe abanyabyaha, kuri ubu n'igihe tuzapfira. Amina. Nihubahwe Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu, nk'uko bisanzwe iteka, yubahwe n'ubu n'iteka ryose. Amina. Nyagasani utubabarire, utubabarire. Abakristu bapfuye Imana nibababarire, baruhukire mu mahoro. Amen. Ninde utagira ishavu, yibutse nyina wa Yezu, aririra umwana we. Mubyeyi ugira ibambe,
Yesu turagushima yuko wakirishije abantu umusaraba wawe mutagatifu. Ubabare bwa gatanu. Simoni umunyasireni afatanya na Yesu gutwara umusaraba. Nimurebe Yesu wananiwe, Abayahudi bagatinya ko umusaraba mugusha mu nzira, niko gufata uwo munyasireni witwa Simoni ngo bawihekane. Nyagasani Yesu, umusaraba wawe jye sinshaka kuwanga, ndawemera, nkawemerana n'urupfu uzangenera rwose, nibizambabaza icyo gihe. Warankunze wemera kumfira, nanjye nemeye urupfu kuko ngukunda, kandi nzi neza ko urwo rupfu ruzambera ivuka rishya namamazaga nkibatizwa. Dawe uri mu ijuru, izina ryawe ryubahe, ingoma yawe yegere hose, icyo ushaka gikorwe munsi nk'uko gikorwa mu ijuru. Ifungure dutungure duhe none, tubabarire ibicumuro byacu nk'uko natwe tubabarira abaducumuyeho, ntuduterane mu bitwoshya ahubwo dukize icyago. Amina. Ndakuramutsa Mariya, wuje ine muhorana n'Imana, wahebuje abagore bose umugisha na Yesu umwana wabyaye arasingizwa. Mariya mutagatifu, umubyeyi w'Imana, urajye udusabira tw'abanyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira. Amina. Nihubahwe Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu, nk'uko bisanzwe iteka, nibohe n'ubu n'iteka ryose. Amina. Nyagasani utubabarire, utubabarire. Roho z'abakristu bapfuye, Imana nizibabarire, ziruhukire mu mahoro. Amen. Nimbona makuba munsi, umpe kuyemera rwose. Abikira ibyaha, mubyeyi ugira ibambe, yo twibutse iminsi yose ibyababaje Yesu. Turagusenga Yesu, turagushima yuko wakirishije abantu umusaraba wawe mutagatifu. Ubabare bwa gatandatu. Umugore ahanagura Yesu mu maso. Nimurebe Veronika uburyo yagenje, abonye ko Yesu ibyuya n'amaraso byamuhindanyije, akamuha igitambaro ngo akihanaguze mu maso. Yesu iyo neza akayimushimira mu gusiga ishusho ye muri icyo gitambaro. Nyagasani, wowe uhebuza bose ubwiza, none reba ibisebe n'ibyuya ngo birakwanduza. Na roho yanjye igihe mbatizwa yari nziza, n'ibyaha byanjye byayanduje. Ni wowe gusa wayisubiza ubwiza yahoranye. Nihindure ugire ibyago byose wabonye mu Imana. Dawe uri mu ijuru, izina ryawe ryubahwe, ingoma yawe igere hose, icyo ushaka gikorwe munsi nk'uko gikorwa mu ijuru. Ifungure dutungure duhe none, tubabare ibicumuro byacu nk'uko natwe tubabarira abaducumuyeho, ntuduterane mu bitwoshya ahubwo dukize icyago. Amina. Ndakuramutsa Mariya, wuje ine muhorana n'Imana, wahebuje abagore bose umugisha na Yesu umwana wabyaye arasingizwa. Mariya mutagatifu, umubyeyi w'Imana, urajye udusabira tw'abanyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira. Amina. Nihubahwe Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu, nk'uko bisanzwe iteka, nibohe n'ubu n'iteka ryose. Amina. Nyagasani utubabarire,
utubabarire roza wa kristu wafu imana nizi wabarizu uke mu mahoro amen nibyaha byacu yazize nitwe twese yapfiriye ngo abone kudukiza mubyeyi ugire ibambe ryo twibutse iminsi yose ibyababaje Yesu turagusenga Yesu turagushima yuko wakirishije abantu umusaraba wowe mutagatifu ububabare bwa karindwi yezagwa ubwa kabiri nimurebe Yesu Kristo agwanya umusaraba ubwa kabiri ibikomere byose biri ku mubiri we bigashukana amaraso n'imvune zose zikagashuka amahwa yaramuri ku mutwe agakomeza kumuhamangira nyagasani uko wankijije kenshi niko nagumirije kugucumuraho nanone girira ibyakubabaje uguye ubwa kabiri unyitungire noye kuzatandukana nawe ukundi no mu bishuko byose nzajye ngutabaza tawe uri mu ijuru izina ryawe ryubahwe ingoma yawe yegere hose icyo ushaka gikorwe munsi nk'uko gikorwa mu ijuru ifunguro ridutungura iduhe none tubabare ibicumuro byacu nk'uko natwe tubabare baducumuyeho ntuduterane mu bitwoshya ahubwo dukize icyago amina ndakuramutsa Mariya wuje inemurana n'Imana wahebuje abagore bose umugisha na Yesu umwana wabyara asingizwa Mariya mutagatifu umubyeyi w'Imana urayi dusabira twe abanyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira amina nihuba w'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu nk'uko bisanzwe iteka nihubawe n'ubu n'iteka ryose amina nyagasani utubabarire utubabarire abakristu bapfuye imana nibababarire baruhukire mu mahoro amen nibyaha byacu yazize nitwe twese yapfiriye ngo abone kudukiza mubyeyi ugire ibambe ryo twibutse iminsi yose ibyababaje Yesu turagusenga Yesu turagushima yuko wakirishije abantu umusaraba wawe mutagatifu Yesu ahoza abagore bamuririra nimwibuke abagore b'Abayisiraheli baririraga Yesu babonye inabi yagiriwe n'inkora y'amaraso yamurangaga inzira yose Yesu niko kubabwira ati nimundirire nimwiririre ari mwe muririre n'abana banyu Yesu wababaye cyane mbabajwe n'ibyaha nakugiriye nari nkwiye guhanwa kubera ko nagushavuje kandi wowe warankunze rwose mbabajwe n'inyiturano nke ku rugo rukundo wankunze
Dawe uri mu ijuru izina ryawe ryubahe ingoma yawe yogere hose icyo ushaka gikorwe munsi nk'uko gikorwa mu ijuru ifungure dutungure duhe none tubabara ibicumuro byacu nk'uko natwe tubabarira abaducumuyeho ntudutererane mu bitwoshya ahubwo dukize icyago amena ndakuramutsa Mariya wuje nemorana n'Imana wahebuje abagore bose umugisha na Yesu umwana wabyaye arasingizwa Mariya mutagatifu umubyeyi w'Imana urage dusabira twabanyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira amina nibubaho Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu nk'uko bisanzwe iteka nibubaho n'ubu n'iteka ryose amina Nyagasani utubabarire utubabarire abakristo bapfuye Imana nibababarire baruhukire mu mahoro amen wabonye yenda kwitanga Yesu wari umwana wawe yari n'Imana yawe mubyeyi ugira ibambe yo twibutse iminsi yose turagusenga Yesu turagushima yuko wakirishije abantu umusaraba wawe mutagatifu wabare bwa cyenda Yesu agwa ubwa gatatu nimurebe Yesu Kristo yongeye kugwa ubwa gatatu yananiwe rwose nyamara abanzi be bakamuhata ariko watagishobora kugenda nyagasani kuko bagushushubikanyije bakujyana ku musozi wa Karuvariyo ujya kudupfira ukananirwa bene ako kageni ndagusabye nkomeza njye nkubaha ubudatinya amaso y'abantu n'ingeso zituma nguhemukira fashanye nzitsinda Dawe uri mu ijuru izina ryawe ryubahe ingoma yawe igere hose icyo ushaka gikorwe munsi nk'uko gikorwa mu ijuru ifungure dutungure duhe none tubabara ibicumuro byacu nk'uko natwe tubabarira abaducumuyeho ntuduterane mu bitwoshya ahubwo dukize icyago amena ndakuramutsa Mariya wuje nemorana n'Imana wahebuje abagore bose umugisha na Yesu umwana wabyaye arasingizwa Mariya mutagatifu umubyeyi w'Imana urage dusabira twabanyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira amina nibubaho Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu nk'uko bisanzwe iteka nibubaho n'ubu n'iteka ryose amina nyagasani utubabarire utubabarire Roho z'abakristo bapfuye Imana nizibabarire ziruhukire mu mahoro amen nawe Yesu mwami wacu girira umubyeyi wawe turagusenga Yesu turagushima yuko wakirishije abantu umusaraba wawe mutagatifu ububabare cyangwa intambwe ya cumi
Yezu bamwambura. Nimwibuke abishi ba Yezu uburyo bamwambuye imyambaro ye nacyo bishisha. Umwenda w'imbere wari uryamye ku bikomere bawomoraho womokana n'umubiri amaraso aranega bundi bushya. Yezu utagira inenge y'icyaha, girira ibyakubabaje icyo gihe, mfashe no yo kohoka ku by'isi, ngukunde wenyine kuko ukwiye kubahwa n'abo wakijije. Dawe uri mu ijuru, izina ryawe ryubahwe, ingoma yawe yogere hose, icyo ushaka gikorwe munsi nk'uko gikorwa mu ijuru. Ifunguro dutungure iduhe none, tubabare ibicumuro byacu nk'uko natwe tubabare abaducumuyeho. Ntuduterane mu bitwoshya, ahubwo dukize icyago. Amina. Ndakuramutsa Mariya, wuje ine muhorana n'Imana, wahebuje abagore bose umugisha, na Yezu umwana wabyara arasingizwa. Mariya mutagatifu, umubyeyi w'Imana, urajye udusabira twe abanyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira. Amina. Niho uba w'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu, nk'uko bisanzwe iteka, niho ubawe n'ubu n'iteka ryose. Amina. Nyagasani utubabarire, utubabarire. Abakristo bapfuye Imana nibababarire, baruhukire mu mahoro. Amen. Yabonye umwana w'Imana, rubanda bamwanga bose, bamushinyagurira. Turagusenga Yezu, turagushima yuko wakirishije abantu umusaraba wawe mutagatifu. Intambwe ya cumi n'imwe, Yezu abambwa ku musaraba. Nimurebe Yezu Kristu uburyo bamurambitse ku musaraba, akimpabe itagira kivurira, akarambura amaboko akemerera se kudupfira ngo adukize. Abishibe bakamubambisha imigera, umusaraba bakawushinga, agapfira mu gihirahiro. Nyagasani, nubwo wagawe na rubanda rwose, ngenda kwemera nkakubaha. Sinshaka kuzongera gutandukana nawe ukundi. Ndagusabye byuma gutoza abandi kugukunda. Dawe uri mu ijuru, izina ryawe ryubahwe, ingoma yawe yogere hose, icyo ushaka gikorwe munsi nk'uko gikorwa mu ijuru. Ifunguro dutungure iduhe none, tubabare ibicumuro byacu nk'uko natwe tubabare abaducumuyeho. Ntuduterane mu bitwoshya, ahubwo dukize icyago. Amina. Ndakuramutsa Mariya, wuje ine muhorana n'Imana, wahebuje abagore bose umugisha, na Yezu umwana wabyaye arasingizwa. Mariya mutagatifu, umubyeyi w'Imana, urajye udusabira twe abanyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira. Amina. Niho uba w'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu, nk'uko bisanzwe iteka, niwe ubawe n'ubu n'iteka ryose. Amina. Nyagasani utubabarire, utubabarire. Abakristo bapfuye Imana nibababarire, baruhukire mu mahoro. Amen. Bakibamba Yezu Kristu, bamushingamire.
turagusenga Yesu turagushima yuko wakirishije abantu umusaraba wawe mutagatifu intambwe ya cumi na kabiri Yesu apfira ku musaraba nimwibuke uko Yesu yahereye ku manywa akageza ku gicamunsi abambye ku musaraba inyota n'ububabare bikamurembya akaturaga Mariya ho umubyeyi wacu abishire akabasabira akiringira se akamwirageza umutwe we ukaregukira imbere agapfa Yesu wamfiriye umusaraba wanyirishije ndawuramya ibyaha byanjye byari byanciriye urupfu rubi gupfa kwawe kuntera kukwizera urame kugukunda nzapfenye kwizera dawe uri mu ijuru izina ryawe ryubahwe ingoma yawe yegere hose icyo ushaka gikorwe munsi nk'uko gikorwa mu ijuru ifunguro dutungura iduhe none tubabarira ibicumuro byacu nk'uko natwe tubabarira abaducumuyeho ntuduterane mu bitwoshya ahubwo dukize icyago amina ndakuramutsa Mariya wuje inemurana n'Imana wahebuje abagore bose ubungisha na Yesu umwana wabyara asingizwa Mariya mutagatifu umubyeyi w'Imana urayidusabira twe abanyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira amina niwubahe Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu nk'uko bisanzwe iteka niwubahe n'ubu n'iteka ryose amina nyagasani utubabarire utubabarire roho z'abakristu bapfuye Imana nizibabarire ziruhukire mu mahoro Amen. Mubyeyi ufite intimba unyumvishe uko wababaye igihe Yesu apfuye turagusenga Yesu turagushima yuko wakirishije abantu umusaraba wawe mutagatifu ubabare bwa cumi na gatatu umurambo wa Yesu bawururutsa nimwibuke ko igihe Yesu apfuye Yosefu na Matiya na Nikodemo bururukije umurambo we bawushyikiriza mu maboko ya nyina Bikira Mariya uko yakawubonye wahindutse urugina rw'amaraso agaturika kayira akawakira n'icyubahiro mubyeyi wababaye rwose kubera intimba y'uwo mwana wawe njye wawe ujye umpakirwa kuri we mukiza wanjye nawe kuko wamfiriye nkakugukunda wenyine nari kumwe nta wundi nkubangikanyije nawe d
Dawe uri mwijuru izina ryawe ryubahe ingoma yawe yogere hose icyo ushaka gikorwe munsi nk'uko gikorwa mu ijuru ifungure dutungure duhe none tubabarira ibicumuro byacu nk'uko natwe tubabarira abaducumuyeho ntuduterane mu bitwoshya ahubwo dukize icyago amina ndakuramutsa Mariya wuje nemorana n'Imana wahebuje abagore bose umugisha na Yesu umwana wabyara asingizwa Mariya mutagatifu umubyeyi w'Imana urajye udusabira twa banyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira amina ni wuba w'Imana data na mwana na roho mutagatifu nk'uko bisanzwe iteka ni wubawe n'ubu n'iteka ryose amina nyagasani utubabarire utubabarire roho z'abakristu bapfuye Imana nizibabarire zihukiye mu mahoro amen yababaye yumva Yesu amuraga abantu bose ngo babingurane ye mubyeyi ugire ibambe nyutwibutse iminsi yose ibyababaje Yesu turagusenga Yesu turagushima yuko wakirishije abantu umusaraba wawe mutagatifu ububabare bwa 14 ihambwa rya Yesu nimurebe abakunzi ba Yesu bajyanye umurambo we kuhamba Bikira Mariya ajyana nabo ni nawe ndetse wawusasiye muri iyo mva bacukuye mu rutare barangije imva bayikingisha ibuye rinini barikubura barataha Yesu bashyize muri iyo mva ndakwemerera Imana hemera kandi ko wizuye yimazemo gatatu ndakubaha rwose maze kandi kubera ko wizuye ndagusabye nanjye uranzura igihe kitari iki mbone kuzabana nawe iteka mu ijuru ngukunda nkuramya Dawe uri mu ijuru izina ryawe ryubahe ingoma yawe igere hose icyo ushaka gikorwe munsi nk'uko gikorwa mu ijuru ifungure dutungure duhe none tubabarira ibicumuro byacu nk'uko natwe tubabarira abaducumuyeho ntuduterane mu bitwoshya ahubwo dukize icyago amena ndakuramutsa Mariya wuje nemorana n'Imana wahebuje abagore bose umugisha na Yesu umwana wabyara asingizwa Mariya mutagatifu umubyeyi w'Imana urajye udusabira twa banyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira amena ni wuba w'Imana data na mwana na roho mutagatifu nk'uko bisanzwe iteka ni wubawe n'ubu n'iteka ryose amena nyagasani utubabarire utubabarire abakristu bapfuye Imana nibababarire baruhukire mu mahoro amen twese igihe tuzapfira uzamuduhakirwe ho yoye kuzadutsinda mubyeyi ugire ibambe nyutwibutse iminsi yose ibyababaje Yesu turagusenga Yesu turagushima
wakirishije abantu umusaraba wawe mutagatifu. Intambwe ya 15 izuka rya Yesu. Ku munsi wa mbere w'imibyizi mu gitondo cya kare, abagore basubira kumva bajyanye imibavu bari bateguye, nyamara bose basanga ibuye ryakinguwe ngo binjire, ntibasangamo umubiri wa Nyagasani. Koko rero, nubwo yabambwe ku musaraba agapfa agahambwa, yarazutse ni muzima ku bubasha bw'Imana. Natwe turi abanyantege nke, ariko muri we tuzagira ubugingo, twishimane nawe hamwe n'abamarayika n'abatagatifu. Dusabe. Mana washatse yuko izuka ry'umwana wawe Yesu Kristo rishimisha abantu, turagusabagira umubyeyi wawe Bikira Mariya, uduhe kunezerwa iteka mu ijuru kubwa Yesu Kristo umwana wawe n'umwami wacu. Amen. Yazutse ari muzima, muramurihirira ubusa, yavuze Nyagasani Yesu, tubabarira ibyaha byacu, turinda umuriro w'iteka, igarura roho z'abantu bose kandi uziyobora inzira y'ijuru, cyane cyane wite ku bakeneye impuhwe zawe, maze ubabarire roho ziri muri purugatori n'iz'abanyabyaha b'isi yose. Ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Amina.